Sibyo, igice cya kabiri nacyo bakinaga bikurura, bakinaga ubona nk'abatazi icyo bashaka. Mukura wagira ngo niyo kipe nkuru, ikipe y'akarere ikaza igacenga ikipe ifanwa n'isi yose. Ndatekereza niba ari umutoza wungirije udahari, ntabwo mbizi, ariko n'imitegurire nayo ntabwo Ntabwo wayemeye? Ntabwo Bashobora kuba nyemeye. barahugiye mu kuzuza stade. Ntabwo imitegurire ari yo igomba gutegura ikipe. Dore se 2004 ko abantu batajyaga mu itangazamakuru, stade ntabwo yuzuraga, ariko habaga hari umupira nyine, abantu baje kureba umupira. Ntabwo umupira ari ukujya ku maradiyo, umupira ni ugutegura ikipe nyine, sibyo se? Sinzi niba 2004 barareba umupira. We wari umwana, ariko stade yaruzuraga. Kubera iki? Amakipe nyine yabaga ariteguye, ariko Mukura nyine ijyanye amanota iyakwiriye. Kandi tujye tuvugisha ukuri, tuba abafana, ariko tureke no kugira amarangamutima cyane. Birashoboka cyane ko ejo APR yatsinda Vision, nibyo bintu byitezwe, agasubiramo rimwe. Iki gikombe urabona muzakigezayo? Oya, tujye tureka kubeshya nyagiye. Ubwa APR nayo itagitwaye nayo yaba irangaye, kuko uyu munsi turarangaye pe.